Kubisezera. Ariko Pelajiya yaguye ahashaje pe, afite umugabo mwiza. Ariko nawe buriya ndi kubona ngo n'Imana naho yakwimye da, nta n'ikibazo, ariko banza unywe ku mazi mukobwa mwiza. Banza unywe ku mazi rwose. Ariko mana. Sha icyaka cyari kingi. Oya ongera soma ntugire ikibazo, ongera soma. Buriya ikintu nakwimana ikintu kitabaho, urumva? Ni ikintu kitabaho mukobwa mwiza. Nuko murakoze muramumva. Nyine wowe none se ushaka guhita ugenda? None si ko nari ndi kunywa amazi mukaba muyampaye, muramuke pe. Ngwino nkubwira, akira nongera ngusomye ku mazi, akira. Kandi icyaka cyashize. Noneho uburyohe bwari burimo buhise bwikuba 15. Akira ariko pu akira telefone nyiguye uyishyira umuntu wo muturanye. Ahubwo nari nabuze umuntu ndatuma. Akira none se bati ngo uri kumva? Noneho ba wicaye ndakubwira mu kanya noneho. Kandi ndi kwihuta. Ba wicaye. None se mpamvu umugabo wanjye ambonye no kunkorera gutya yagira ngo ukiko? Umugabo isaha hantu rwo nta muntu uhari, kandi ikindi urumva jewe ntangiye kugira n'ubwoba nyine. Oya ni ukwicara, ngiye kuguha telefone uyijyane. Nta kindi nyine imenya ijyane nyine wowe icare. Aya ni nayawe do, ni nayawe. N'amafaranga nayawe, nayawe. Ngaho icara nyine ngo ngaho icara. None se none se icara wowe nguha amafaranga, uri kumva? Noneho ariko buriya hano twiza twajya kuganira mu nzu. Mu nzu niho heza hatari akazuba. Ubwo se hageze dusangamo ko asubundi uriya mugabo wawe ukibona nyine mujya muganira neza ibintu biri aho. Sha tuganira neza. Oya ariko wagize se none se akira ariko banza usome. Akosaga amazi harimo iki ko? None se wese uri kubyumva? Wagize se uri cyo ngaho rero wareka nkagenda. Wareka nkagenda. Uretse nkwereke noneho. Si umugabo rero. Akira soma kutuze. Somaho. Aya mazi rero nawe wayabonye. Noneho twagenda. Twagenda. Twagenda noneho aya mazi. Noneho ngwino tujye kwicara mu nzu, hano hari n'akazuba. Wagize singo hari icyo. Wowe nakubwiye ibintu nuguta bikemuka.